z'amoko yose. Waba ushaka inkweto z'amoko yose, waba ushaka, iganire Market Trailers School. Hano market dufite inkweto z'amoko yose. Hari zo tatufure, tatufure, izo yita tatufure Air Force y'umuhondo ku giciro cyiza. Kandi iyo ni ubwoko abana bato, izi zikunda kubera abana b'abakire cyane. Izi nkweto zibera abana b'abakire. Iyi nkweto nta muntu w'umukene inaha yayigondera. Tugaruke ku yindi. Iyi nkweto rero, iyi ni uko utayizi. Iyi nkweto, usibye wa mwana wo mu gikoma cy'avoka, inkweto nta undi muntu yayigondera pe. Yababa we, iyi ni made in, turayita made in kira, made in India. Koma burya ngiye ariko njye mba niba Reba n'urwara rwavuye. Twabuze inkweto, twabuze inkweto. Byihorere, reba n'urwara rwavuyemo kubera kugendesha ibirenge. Make yanyu mutambukire kwishima, kuri make yanyu mutambukire kwishima. Hano hari inkweto z'amoko yose. Hano hari inkweto z'amoko yose. Buriya nk'izihe se? Ubwo wowe vuga izo washimye, nkubwire igiciro kuri make yawe gusa. Mutambukire kwishima rwose, kuri make yanyu. Inkweto ni izi kabisa. Bwira man. Nakoze ko muhisamo izihenze kandi mura muri, ko muhisamo izihenze kandi mura muri za mayibobo. Faranga ntabwo ari icyabuze. Ntabwo ari icyabuze, man, dore nawe dore, reba. Itonde. Ako gakweto ni umutima. Noneho reka tuvugane ku biciro, bro, tuvugane. Muramo mbanza Ariko mwana, njye nungutse akantu. Reka izi nkweto zose tuzijyane, njye kwereka ingurane. Nari wowe zifata inkweto zawe zijyane zose. Ariko twazijyana, wowe. Ntabwo cyancika rwose. Oya, turagenda ku mahoro. Ntabwo cyancika. Aha. Wayibonye ingurane? Aha harimo iki? Harimo ikintu, ewe we, ahubwo uraduhenze man, uraduhenze. Nyine wowe manza ubwire ikintu kirimo. Ni amabyi? Oya, udakora. Ni amase? Ibintu birimo, uzi ibintu birimo? Harimo iki kuko utambwira? Aha ubundi ahangaha uzi amafaranga arimo? Hano harimo amafaranga iriwe. Ese kutareka ngo turebe? Iriwe tucukura, ubundi amafaranga twashoyeho. Mundi ririmo angahe? Ririmo amafaranga? Ni amafaranga Ni menshi. amanyarwanda, ni amanyamerika, ni Ahubwo uranaduhenze, uranaduhenze. Ubwo mwana, sigana amafaranga yawe mbe ngiye. Sawa bro. Wesha, ndagihenze, ndagihenze, ndagasa amadolari. Akabanza reka kirenge kikisubira kikagaruka nako kakibanza kirenge. Ye baba we, noneho cya kigabo ndakica, ndakica. Ye baba we, ndakica. Ye baba, aka kajama nta kuntu kansondeka bigize aho ngaho. Ukuntu ngiye kubigenza njyewe rero, ntabwo kansondeka, kanjyana mbanza nsigaye gakuyemo impyiko, ndasigaye gakuyemo impyiko.